Turabasuhuje bakunzi ba Radio Mariya Rwanda, nimugire amahoro ya Kristo. Murasuhuzwa na Vincent Paul Ntabanganyimana, tubaha ikaze muri iki kiganiro. Nyuma y'igihe kirekire abakristu bamaze batagera mu kiliziya kubera ingamba zo kwirinda no guhangana n'icyorezo cya coronavirus, abakristu bakomeje gutegerezanya igishyika umunsi kiliziya zizaba zongeye gukingurwa bakabona uko basubira gusengera hamwe. Muri urwo rwego Radio Mariya Rwanda yifuje kumenya icyo abayobozi ba kiliziya basaba abakristu mu gihe imyiteguro ikomeje. Twegera Nyiricyubahiro Musenyeri Smaragde Mbonyintege, umushumba wa Diyosezi ya Kabgayi, abanza kutugaragariza uko kiliziya yakiriye kuba hashira igihe kingana uku kiliziya zose zifunze imiryango, ibintu bitigeze bibaho mu mateka ya hafi abantu bazi. Nk'uko mutangiye bitubwira, igihe cya coronavirus cyaje ku buryo butunguranye, ndetse twebwe hano mu Rwanda cyahise kitugeraho mu makuru yatangwaga ari mu rwego rwa kiliziya no mu rwego rw'abanyamakuru basanzwe, n'impfu z'abantu bicwaga na coronavirus mu bihugu by'i Burayi, muri Amerika, mu Bushinwa. Wumva ari ibihugu bikomeye bifite ubushobozi ariko bigapfa gutyo. Noneho bakavuga ati n'iwacu yaje, ukavuga n'ibigeri iwacu bizaca iki? Ibyo ngibyo n'abanyaburayi niko batangiye kubara imibare y'abazapfa muri Afurika mbere yo kubarura iyo hapfuye i Burayi. Ibyo rero byadushyize mu kintu nakwita panike. Ni ukuvuga ikintu cyo kwirinda bakivuze, kwirinda na protection. Nka Kiliziya Gatolika atari ku rwego rwo mu Rwanda gusa, ahubwo ku rwego rw'isi, twumvise ko ari inshingano zacu zo kurinda abakristo icyo cyorezo. Noneho ahangaha kugira ngo abantu babyumve, buriya harigenze hatatu hane ndetse bigenda bigarukaho cyane cyane muri Zaburi, umuhanuzi avuga ati icyo mbatezeho, cyane cyane Zaburi ya 50, ntabwo ari ibitambo mutura, ntabwo ari amasengesho muvuga. Icyo mbatezeho ni umutima wubaha Imana kandi wicuza. Icyo kintu cya mbere. Ubwo rero urumva mu bihe bimeze gutyo, uzirikana uko abantu twagendaga tujya mu misa, tujya gutura Pasika, Pentekosti n'indi minsi mikuru bikikije, twemera ko bihagarara. Umenya abantu barumvise ko mu myumvire yabo ko ari leta yategetse kubihagarika. Havuga icyo yabitubwiye, natwe twumva ari inshingano zacu kugira ngo turinde abakristo bacu. Kuko coronavirus uko tumaze kumenya ukuntu yandura vuba kandi ku kantu gatoya, usanga n'ubu bigitera impungenge. Acara aho undi yicaye, uraho yakoze, kwitsamurira hafi ye n'utundi nk'utwo. Noneho ugasanga none n'ikindi grave, kubona yanduzwa n'umuntu uyifite ariko itagaragaraho. Kuvuga ko buri wese ni uhuye nawe ubumukeka ko yaba ifite, niyo we ari umwere. Icyo kintu cyaduteye ubwoba kandi n'ubu cyagutera. Ibyo rero byatumye Kiliziya Gatolika yiyumva mu ngamba zose ziteganywa zo kurwanya COVID-19. Ntabwo abakristo bahise babyumva, ntabwo abapadiri bahise babyumva, cyane cyane ko nta bapfu n'abarwayi babonaga hafi yabo. Kandi nyine kuko mu Rwanda ntibyigeze biba, n'ubu ngubu ugiye muri ariya hirya mu cyaro na hehe niba n'ahangaha mu mujyi turi niko bakibyumva. Ati nta bupfu twabonye, nta murwayi nigeze mbona, ibigiye barimo kunkoresha n'ibiki. Basanga hari abatabyumva.
ariko ikibazo ku rwego rw'isi kirahari, no ku rwego rw'u Rwanda nacyo turakibona kiragaragara. Coronavirus irahari kandi yinjira ku buryo butunguranye budateganyijwe. Kwirinda twumva ko ari ngombwa, wabyumva utabyumva, niba ntawe utakwirinda kubera wowe, ugomba no kurinda abandi. Ni inshingano zacu. Aha rero wenda mbere y'uko nakomeza kugira n'ibindi bintu mbaza, rwose ndagira ngo mbanze nshimire radiyo Mariya ku mwihariko muri iki gihe cya COVID-19 yadukoreye akazi gakomeye cyane, kuko yatweretse urundi rwego rwa kiliziya atari urwo tubona n'amaso, ahubwo kiliziya y'abakristo bumva Imana, bemera Imana kandi basenga Imana. Aho rero tutashobora kugera no kumvikanisha ubutumwa, radiyo Mariya yarahatubereye. Rero ndagira ngo nishimire uwo murimo wakoze wo gukomeza kubungabunga kiliziya ishingiye ku mutima no kukwemera k'umukristo. Yakoze akazi keza kandi izabikomeza n'ubundi. Umunsi mukuru wa Pasika ni umunsi ukomeye muri kiliziya k'umukristo, ndetse iyo umukristo atahimbaje Pasika aba yumva hari icyuho koko. Twajyaga twagiye tubiganiraho, kumva abantu baravuga bati ubu koko ntabwo nzajya mu gitaramo cya Pasika, ubu koko ntabwo nzajya kuwa gatanu mutagatifu sinzawuhimbaza. Mbese ukumva afite ikintu cy'icyuho. Nk'abayobozi ba kiliziya, bashumba mutureberera, mwakiriye mute biriya bihe bya Pasika bitigeze bihimbazwa nk'uko byari bisanzwe kubera iki cyorezo? Ndumva naragize umwanya wo kubivuga ndetse kuri radiyo Mariya, koko kubwira umuntu w'umukristo ngo Pasika ntabwo tuyikorera mu kiliziya cyangwa mu makoraniro y'abakristo byaragoranye kubyumvikanisha, ndetse ukumva hazamo ikintu cy'imvange mu bitekerezo no mu myumvire. Ariko hari ikintu buriya twibagirwa mu bukristo bwacu, burya ikintu gikuru dushingiyeho nk'abakristo gisumba ibindi byose ni urukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wawe. Ikintu cyose gishyira imbere urukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wawe kiba kiruta ibindi bitambo byose ushobora kuvuga n'andi maturo ushobora gutura. Ko ni rwo Yezu yapfiriye. Rero wumvise ko kwirinda icyorezo ari no kurinda mugenzi wawe, ukabyumva nk'inshingano, ukuza kujya mu ikoraniro guhura n'abandi, ariko ntikuza guhura n'Imana, kandi mugahurira ku kintu kizima kuko mwamuhuriye ku rukundo. Ibyo ngibyo turabizi ko abakristo badahita babyumva, kuba bashaka kugenda, kwambara, kurimba, kujya mu muhanda, kujya kubyina, gukora ibirori, kubatiza, kubyara, nicyo baba bashaka. Ariko ese nicyo cy'ingenzi? Abantu bagomba gushyira ubwenge kugira ngo icy'ingenzi ni ikihe? Ese turamutse tugiyeyo ejo tukazabona imirambo irigaritse mu muhanda, byaba bitumara iki? Urumva rero twebwe nk'abayobozi ba kiliziya tugomba kuba responsable. Ntabwo twabigiyemo kuko leta yabigize itegeko kandi nayo bigira ngo irinde abanyarwanda, ahubwo twabigiyemo tugira ngo tugire uruhare rugaragara mu kurinda ubwandu bw'icyorezo, ariko tutibagiwe ko Imana yacu ihari, ko tuyibuka kandi tuyisenga, kandi ikiranga ari urukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wanjye, ko ibyo ngibyo bitarugabanya ahubwo birwongera. Ibyo nicyo twashatse kumvisha abakristo ko dushoboye kose n'ubu kandi. Murakoze cyane. Ndatekereza ko abantu bari bafite impungenge ku kumva koko habaye ikintu ari nk'ishyano ryaguye. Ndumva barimo kugenda bumva wa mugani niyo Yezu niwe ugira ati icyo nshaka ni impuhwe si ibitambo.
izo mpuhwe, urwo rukundo abayobozi batugiriye bakristo bavandimwe, urwo rukundo batugaragarije bagira ngo baturinde icyorezo, aho niho hari ibanga ryo kwemera kwacu. Ndagira ngo rero nyiricyubahiro Musenyeri, iki cyorezo cya coronavirusi mwakigereranya n'ibihe bihe bibi Kiliziya yagiye igira mu mateka yayo? Kuko burya iyo umuntu yumvise ibindi bintu byagiye bibaho, hari uwavuga ati ni ubwa mbere Kiliziya ihuye n'ikibazo nk'iki ngiki. Mwebwe mugereranya mute iki cyorezo n'ibindi bihe bibi Kiliziya yaba yaragiye inyuramo mu mateka yayo muzi? Buriya rero ibihe bisimburana bidasa. Yego. Nta kintu buriya gisa n'ikindi. Buri kintu cyose kigira isura yacyo. Ariko hari ibihe bikomeye Kiliziya yagiye icamo, nk'igihe cy'itotezwa ry'abakristo ku gihe cy'abami b'abaromani, uzwi cyane ni Diocletian, niwe bakunze kuvuga, nubwo atari we watoteje Kiliziya cyane. Ariko itotezwa ry'abakristo, aho batashobora guhura ngo basenge, bagahitamo kujya kwihisha, bakabikora bihishe, kandi aho babasanze aho bakabatsinda. Icyo gihe cyari kibi cyane. Ni ukuvuga ko no mu ngo iwabo ntibari babyemerewe, aho babasangaga basenga. Abantu bari barahisemo kubemera umukristo, kubaho mukabana gutya ari umukristo ariko akabikwisha. Icyo gihe rero cyari kibi cyane, ntabwo abakristo biyumvaga, ntabwo bari hareze. Nyamara hari n'igihe Kiliziya yagize nko kubemera twebwe, nakwita igihe cyiza, igihe cy'umwami witwa Constantin. Kiliziya yaba umwanya, ijya imbere, yibona intebe, iravuga, igira gute. Icyo gihe kubuza ubwenge cyari igihe kibi kuri Kiliziya, kuko ubukristo bwaracayutse, buhinduka ikintu sosiyale, bwaje gukizwa n'izamuka ry'abamonaki, nibo bashubije Kiliziya ku mwanya wayo. Ni ukuvuga rero ibihe by'icyorezo ni bibi, ariko noneho no kugwa mu munezero w'isi ukibagirwa ubutumwa bwawe, bishobora kuba bibi nabyo nk'icyorezo. Ibyo ni ibihe bibi rero nakubwiraga bya Kiliziya bibiri bifite amasura atandukanye. Coronavirus rero nayo ni igihe kibi gifite isura yayo. Coronavirus ubu harimo itotezwa rya Kiliziya rikomeye cyane, ariko ntawakurokana akagutoteza atuye kubeshya, kuko ryatubujije umuvoma, ritubuza uburenganzira, ritubuza kwigisha, ritubuza gutura igitambo, ritudomuje byose. Ni igihe kibi, ariko byose biterwa n'uko umukristo abibamo. Ntumva ko ari amoko atatu y'ibyorezo: icyorezo cyo gutotezwa, icyorezo cyo kubaho neza ukibagirwa Imana witwa Kiliziya, noneho n'icyorezo cya coronavirusi itagaragara, idafatika, igenga isi, igenga imikorere, igenga imyumvire, igenga imibereho, ikakubuza epfo na ruguru, ikakubuza amahoro, ikakubuza uburenganzira bwawe bwa gikristo. Nabyo ni igihe kibi gisa ukwacyo. Isi ntiyashirira cyariho, wenda tuzabona n'ibindi bifite isura yaje, ariko inyuma y'ibyo uko ari bitatu nk'ubwiye hari ikintu kidatsindwa. Mukiri aho ngaho, nagira ngo nongereho ikindi kintu kijyanye n'inshingano za Kiliziya zirimo kwigisha, kuyobora no gutagatifuza. Muri aya mezi arashize, izo nshingano wa mugani iki cyorezo cyatumye Kiliziya cyarazijegeje, kuko udashobora kwigisha, udashobora gusura, udashobora guherekeza umurwayi, udashobora guha umuntu amasakaramentu. Urumva byaratujegeje rwose, nta muntu wagihakana.
ni ukugera kuri hano gifite isura yacyo, kuko mu gihe cy'itotezwa waragenda ukabicamo ukagenda ubyigije ukabikorera umuntu. Mu gihe cyo kintu cyo kumera neza abantu bakanezerwa bakabambagara, ariko harimo abantu bitangaga babonekagamo nk'abo bamunaki kubwira bagiye bazamuka bagasubiza kiliziya ku murongo. Harimo ibintu byinshi byagiye biba. Iki gihe rero cya coronavirus aho cyabereye Kabutindi nta ntwari kigira. Hari umupadiri witanze ejo bundi mu Butaliyani, wabonye mugenzi we babuze icyo babuza abantu, icyo bafatisha, afata utwo yari afite twose aduha umusore wari urwariye hirya ye. We yari afite imyaka 40, aravuga ati jyewe ndakuze uracyari muto akiri. Umupadiri arapfa. Ubwo ni ubutwari abantu babona nk'umuntu w'intwari. Urumva kugeza aho ngaho wenda ino twageze muri icyo gihe. Ariko rero iyo nicaha mfite abarwayi ku bitaro ntashobora kujya kubasura kubera gutinya kwandura cyangwa kwanduza, mvuzwa no kugira ngo naye kumwanduza nkaba nkoze neza, ariko ngiye kumusura kandi nkanamwanduza ntacyo naba muzi, naba mbyishe. Urumva ko coronavirus ari akantu kabi ifite ahantu duhagika ukabura ubwinyagamburiro. Iki cyorezo kandi cyadutse mu mwaka abantu bari bitezemo ari umwaka udasanzwe Kiliziya yahariye kuzaberamo ihuriro ry'Ukaristiya, ahantu abakristo bari biteguye kuzaboneramo inyigisho nyinshi z'Ukaristiya, bakagira ukuntu babana n'Ukaristiya. Ibi byo murabona bikwiye kwigisha icyo abakristo nyiricyubahiro Musenyeri? Nk'ubwo bwoko butatu bw'ibyorezo nakubwiye biriya navugaga haruguru biratangaje. Ni muri icyo gihe hagiye haboneka ubutwari bw'abakristo, ubwitange bw'abakristo. Nubwo ari igihe cyavunanye, ariko iyo mu gihe cya mbere cy'abamaritiri cyabonetsemo amaraso Kiliziya yubakiraho ubuzima bwayo. Izo rero ni imbaraga za Kiliziya. Biri igihe cyiza cyo kwa abantu bameze neza, cy'ubuzima bwiza bwa Constante n'abandi, nibwo havutse Remouvement monastique kugira ngo ziraje zubake Kiliziya ya Kristo kwemeza uko yakabaye. Ese iki gihe cya coronavirus cyo aricyo kizadusigira? Ntabwo turagira igihe cyo kukirwa, ariko njye nakubwira yuko ubu turavugana maze kuzenguruka mu paruwasi yose uko ari 29 nyasura ngo ndebe uko bahumeka. Icyo nakubwira cyo nuko nasanze hari indi dimension ya Kiliziya tutahaga agaciro, tugomba kumvikanisha. Ni Kiliziya ishingiye ku mutima wemera, ukunda Imana, ukumva n'inshingano ufite kuri mugenzi we. Ibyo bintu byarabaye muri iki gihe. Padiri ari kuri paruwasi akagira uko akomuniya, uko ahabwa, asangira n'abandi. Ngira ngo urabyibuka kuri Radio Mariya Rwanda, yego ku munsi wa Pasika twaratunguwe, ntabwo twari twiteguye, ariko twashoboye kwinjira mu bumwe n'abakristo benshi kuri Radio Mariya. Abantu nta bantu bagiye kwavuga twabuze Pasika, ntitwayigiyemo, ariko twumvishe inyigisho, twakomuniye ku mutima ibyo tutashoboye gukora ku mugaragaro. Iki kintu abantu baracyumva, ariko noneho ku munsi twari twabyiteguye. Abantu bari bafashe za disposition, ndetse bari bakoze novene hirya no hino. Noneho radiyo iraza tuvuga misa, ariko abantu twari kumwe nabo barutaga ubu tujya duhurira na bariya Ruhango, kuko ni Burayi no muri Amerika barakurikiye kandi barayajise. Ukumva ko iyo dimension ya Kiliziya yabonye agaciro kayo muri iki gihe cya coronavirus, kandi dukwiye kuyikomeraho. Kujya umenya ko Kiliziya suzusa abahinda arimo bahura bajya gusenga, ni imbaraga z'ukwemera no gukunda abagiye bafite ku mutima wabo. Rero aho waba uri hose coronavirus burya ntihagera, aho ngaho ntihagera. Sinzi niba abakristo bahazi, ishobora gufata ikamunga impande zose, ariko aho ngaho yageze
ntabwo yabasha. Ibyo rero bakituka umva ariko nubwo bambuza kujya gusa, nubwo bambuza kujya gusenga, nubwo bambuza kugira gute, ariko Yezu turi kumwe, ndamusenga, ntabwo niba ari inshingano zanjye, ni ukuvuga simubuze, ntabwo atuba kubera yuko bamfungiye misa, ahubwo biranyibutsa ko ngomba kubana nawe. Muri icyo gihe twavugaga kibi cyane, isi yari irambaye, abamonaki bagenda bazamuka muri kiliziya. Uwitwa Benoit washinze monastique mu bihugu by'i Burayi bw'uburengerazuba kugira ngo abashe kubaka ibyo yubatse, yarahagurutse abiba mu rugo, aragenda ajya mu masenga, amaramo umwaka wose, nta muntu babonana, nta mupadiri, nta mukristo, nta ki, asenga Imana, anakora kugira ngo abone ikimutunga. Umwaka urangiye nibwo yagiye mu kiliziya yari hafi aho ngaho, ajya kumva Pasika, asohotse nasohoka afite ubwanwa, bakagira ngo ni igikoko kivuye mu ishyamba, ariko bagenda bamwegera bagasanga si igikoko, ahubwo ni impano y'Imana ije basanga. Icyo ni kimwe mu ngero z'ukuntu abantu bamwe bafata igihe barimo bakakibyaza umusaruro w'ubwitange. Ntabwo rero mpakana ko no muri igihe cya COVID-19 hari abakristu bakuyemo ingabire kandi bazazikuramo ishya zo kutacogozwa no kubura kiliziya zifunze, ahubwo bakabona indi kiliziya ifunguye kandi idashobora guterwa n'umwanzi witwa COVID-19. Mugeze aho ngaho mbese ntekereza kuri uriya muhango mwagiye mudushishikariza wo guhazwa ku mutima, kugira ngo mushimangire izo mbaraga n'ububasha biri muri Yezu umuntu ahabwa ku mutima atamukozeho. Mutagatifu Agusitini afite igitabo yanditse mu nyigisho yita icyifuzo, le désir, kubaho wifuza guhura n'Imana bishobora kugutunga. Iyo désir rero, icyo cyifuzo gitunganye, ese buriya waruzi kuba ufite inshuti yawe ukifuza guhura nayo, ubu noneho byaroroshye ugafata ka telefoni umwifuje ukamamagana, mukavugana, ukarira, ukishima, ukagira gute, warangiza ukiruhutsa, tunari ngukumbuye twaherukana, urakoze. Urumva hari ubundi buryo umuntu afite Imana yamuhaye bwo kubana nayo, icyo umuntu yakwita la spiritualité du désir, we rero ayinganisha na la réalité de l'acte. Icyo wifuza ku Mana kiragenda kigashyikira icyo ushobora gukora, icyo ukora. Nibwo rero bavuga ati twe nk'abakristo turi abantu batunzwe n'icyifuzo cyo gushyikirana n'Imana. Icyo cyifuzo cyo gushyikirana n'Imana kidufasha kugenda tuyisanga kugeza igihe tuzayiyumvamo uburyo burenze. None rero no Eucharistie rero udashoboye guhabwa kandi wifuza iragutunga, kuko ntuyibuza kuyihabwa nuko utabishaka, utabishoboye. Kuba utabishoboye rero ntabwo ukuza guhura na Yesu mu Eucharistie, biragufasha cyane cyane muri iki gihe cya COVID-19. Ubyutse mu gitondo ukavuga uti sinshoboye kujya mu misa, ariko reka nze nkwereke, genda ukajya ahantu nk'uko hari abenshi babigira gutyo, akaza kumva Radio Maria ku gihe cya misa, isaha yo kugera akajya muri tabernacle bakihaza, ababikora gutyo. Hari n'abandi batabishoboye bari mu ngo zabo batabona Eucharistie, ariko akagenda kumva misa, igihe cy'ukwazwa cyagera akajya hariya akifuza n'umutima wose n'imbaraga n'ubwanjye bwe bwose, akahabona ndetse imbaraga zidasanzwe, akasaba Yesu, yarangiza agashimira. Abamubona mu kwemera, aramubona mu rukundo, kandi cyane cyane bigahindura imibereho ye n'imibanire ye n'abandi. Ubwo Yesu mwahuye, wamushyikiriye nawe yamushyikiriye. Mu butumwa mwakunze guha abakristo mu minsi nyabutatu ya Pasika, mwabakanguriraga cyane kubana na Yezu, bakizera izina rya Yezu, bakamurangamira bari iwabo mu ngo. Ibitangazamakuru binyuranye bigenda bifasha abantu gusengera mu ngo. Ubu buryo abakristo babayeho bwatwigisha iki nanone
nyuma y'iki cyorezo, kuko ntabwo kizahoraho, nta kintu kijya kiba ntikirangire. ikintu buriya byatwigisha wenda nanagarukaho, we naryo shingiro ry'ukwemera kwacu ni Yesu. Yesu ni izina rikuru Imana yaduhaye mu gihe cy'amateka yacu cyagenwe, kandi uwo Yesu twahawe nta kintu cyo mu mibereho yacu cyangwa cyo mu mibanire yacu atakozeho. Yakoze ku byishimo byo kubana n'abigishwa be, ndetse aza kugira ahantu anyurwa ashimira Imana. Ivanjiri y'Amata igira mu mutwe wa 11, ndagushimira Nyagasani Imana y'ijuru n'isi ko igihe byose wabihishe abanyabwenge, ubihishurira bimenyekana. Ndagushimiye ko niko wabyishakiye. Nibwo yabwira ati muze musange, mwese musange hano. Yarishimye. Yigeze kugaragaza n'ibyishimo nanone igihe yabatizwaga muri Yorodani, asohotsemo yuzura Roho Mutagatifu, ijwi ry'Imana ati n'umwana wanjye nkunda. Yohana yoye n'abantu bati ngo uriya ntama w'Imana. Ibyo ni byishimo. Ahandi cyane cyane ni igihe rero yigishaga no asoma kwa Izayi 61:1-2, ariko tubisanga muri Luka 4:18, aho avuga ati Roho Nyagasani arantwikiriye, yarangije ati bigiye ndimo kuvuga byujujwe. Yesu, uwo ni Yesu tuzi winjiye darape idarafuda mu byishimo by'abantu n'imibanire yacu. Ariko iteka uzasanga kwa Yesu harimo ikihandahuza cy'abantu ari kumwe nabo, nawe ubwe bwite n'Imana Data bajyana. Icyo kintu iteka gihora gihari. Icyo rero ntigisaba kujya gupfukama mu kiliziya, ntigisaba kujya kuririmba, ntigisaba kujya kugira gute. Ni ikintu gihoraho mu mibereho yawe. Noneho ahandi icyo ni kandi Yesu yatugaragaje. Tuvuga ko Yesu ari ngombwa mu buzima bwanjye. Noneho ni igihe noneho yinjiye mu bubabare, souffrance, ariko ububabare bwe abuha isura igamije gukiza abantu, igamije kubahuza n'Imana. Ariko baciye gusa hariya hari mystère de l'amour yambukiranije, ntabwo yayidusobanuriye, sinzi ko ishobora no gusobanura, ariko yayigize inzira mbi iryana ibabaje, ariko yambukiranye ikagera ihinguka. Ibyo abigishwa bakaba barabibonye bakabyishimira. Umukristo rero ukurikira Yesu usa gutyo, umeze gutyo, nta kabuza atishimye. Iki gihe rero cya COVID-19 ku bakristo babishoboye cyaduhaye akanya ko kumva Yesu no kumwishushanya nk'umukristo. Wamuvuga ukumva ko ku buryo bakubwiye Yesu ntabwo ujya gutangira avukira i Betelehemu yigisha mu Galileya apfira ku musozi, ubona toute la personne wa Yesu, ukamubona ukwari, ukabona ari kumwe n'Imana, ari kumwe n'abantu, kandi nawe aho uri nta kundi ubaho. Abantu muri kumwe utuyemo hagati, Imana muri kumwe niyo werekejeho, ariko ukashaka kubibamo utowe ndabikora gute, reka mbikore nka Yesu. Icyo kirahagije. Hari umukristo wigeze kumbwira nyuma ya 1994 wari warajahajwe na jenoside n'uburakari n'ububabare n'ibyo wenda atigeze abona mu bantu yifuzaga, aravuga ati Padiri, turabizi nta kintu numva gishaka, nta bantu numva nyemera, n'izakize zaje ntabwo nziyumvamo, ariko mfite ikintu kimwe gusa. Nese ni iki? Ati Yesu, tumukomeye kandi ndamukunda. Naramubwira neza ati icyo kiraguhayije uzakigumana. Turagenda tubaho nyuma y'imyaka 20 twongera kuvuga. Ati ariko Padiri, yawe ibintu wambwiye nese iki? Ati nkubwiye akababaro nakize ko kwanga ibintu byose, gucika ku bintu byose, ariko nkakubwira ko nkunda Yesu. Urambwira ngo gumana ibyo ngibyo biraguhagije. Ati warakoze, ati n'ubu ndacyabyibuka, ariko ndahubwira ko Yesu yambariye nubwo ntaragaruka wese, ariko ubu ngubu numva hari ibintu nagiye nakira kubera
nuko nibyo navuga nuko ni Yesu rero buriya ni ibanga rikomeye ku mukristo rikomeye. Ibi byose bigira bya covid bigira ibi indwara tugira ibikomere n'ibyamu rwose iyo birebeye muri Yesu hari ibisubizo byinshi ubona ku buzima bwawe. Covid rero ni igufashe kudatandukana na Yesu no kubona igihe gihagije cyo kubana nawe cyo kumwumva, nirwo rubuto umuntu yakura. Iki cyorezo kandi cyaje kinaherekejwe n'ibindi bintu byagiye bibaho by'ibiza. Iriya mvura ikabije yabayeho yatumye ubuzima bw'abantu benshi butakara, abantu benshi barapfuye, hanyuma imisozi iragenda, ibintu biragenda, mbese haziramo ubukene bwari buje mu bwo covid yari yateje. Mbese abantu baravuga bati noneho banza ari igihe cy'imperuka tugezemo. Iki kintu cyahagurukije abakirisitu buri wese uko ameze, banyujije muri Caritas baravuga bati reka turebe ukuntu dufasha. Iki kintu cy'ubwitange cyavutse mu mitima y'abakirisitu cyo nticyaba ari ikimenyetso cya wa Yezu ukorera mu bantu udashobora kuzitirwa na covid-19. Ibyo bintu nibyo ku buryo ndetse hari ahantu mfite muri diyoseze yanjye habaye kurusha ahandi, kariya gace ka za Ntarabana, za Nyabinoni, za Mushishi, za Kibangu ndetse na za Kanyanza igice kimwe, bo bamenye icyorezo cy'imbura kurusha icya coronavirus. Bose cyarabajegeje, naciye ndareba ndumirwa uko ari ukuntu baceceka. Ariko noneho wahindukira wabona reaction y'abakristo bagize mu kwitabira no gufasha, atari no gusa kwaba bo muri icyo kigo ko na mbere gatoya bari bashonjeshejwe no kubura icyo barya no kubura aho bajya. Ukabona ukuntu abakristo bagiye babikora. Hariho memwe n'umuryango w'abakristo wafashe udukangaro uragendukira kuko bari bafite imyaka hariya ruguru, nubwo coronavirus ariko yaje kubakirwa no kuba bari bafite imyaka bari bejeje kandi bakomeje guhinga bikera kubera imvura yari nziza. Bo baranagize bagenda bagira batya bafata kamyo barayuzuza bajyana i Kigali bajya gushira bene wabo bazi ko badafite icyo barya. Urumva izo ubwo buntu mu gihe nka kiriya biba bifite uburyohe bwihariye bw'ubuzima bwa Gikristo. Kuba rero abakristo barabigize bakabibona nabyo birafasha ndetse kuruta bya bitambo byinshi bya misa batura. Ukumva ko mugenzi wawe na Yezu muri kumwe, ukumva bafite agaciro mu buzima bwawe. Bikaba byo n'uwanabihuza no wakumenya kwifata kwitwararika kugira ngo utanduze ukabihuza ukumva ko urimo kubaka ubuzima bw'umuntu. Bakunzi ba Radio Maria Rwanda, dukomeje ikiganiro cyacu. Turi kumwe n'umwepiskopi wa Diyosezi ya Kabgayi, Nyiracyubahiro Musenyeri Smaragde Mbonyintege, arimo aradufasha kurushaho kumva irindi banga umukristo akwiye kuvumbura riri mu bibazo twahuye nabyo kandi dukomeje kubana nabyo, ari byo biterwa n'iki cyorezo cya coronavirus. Hari impinduka mu buryo bwo gusenga zagiye zibaho kubera iyi mpamvu. Harimo kumvira misa kuri radio cyangwa se kuyirebera kuri televiziyo. Abakristo bamenye gutunganya ahantu ho gusengera mu rugo, bakahakora nk'udushapeli mu byumba byabo cyangwa se mu nganiriro. Nta mpungenge z'uko nyuma y'iki cyorezo bamwe bazajya basiba misa n'andi makoraniro kuko bazaba baramenyereye gusenga mu ngo bari bonyine. Urugiye kera ruhinyuza intwari. Ntabwo bigomba gukomeza. Bigomba gukomeza niba abantu barihanganye bagakora ibingibi bakoze. Hari igihe abantu bagomba kugira bakayivamo bakajya wenda mu buzima busanzwe, sinabivuga ko ari igihe. Ariko ubu ngubu
navuga ko covid tumaze kuyimenya. Tuzi ko yandura, tuzi nuko irwanywa kandi birashoboka. Mu Rwanda bagaragaje ko bishoboka, nubwo igira kikagira icyo ukabona hirya yari hari utundi dutsinda, hari hari utundi, ariko birakwirwanya ubona ko ari ibintu bishoboka. Aha rero niho n'ahandi nakubwiraga nka Kiliziya Gatolika mu bushishozi bwayo tubona ko igihe cyo gufungura cyageze. Kuko dukurikije n'amabwiriza bagiye baduha n'ibyo bagenda badusaba, turiteguye kandi turacyafite wa mutima n'ubushake bwo kurinda kugira ngo hatagira uwandura. Mu itangazo ryiza rya Minisitiri, nubwo harimo ibintu abantu bagomba kongera kuvuganaho njye nifuza, ariko buriya yadukuye mu kintu cy'urujijo. Afite ibyo adusaba gukora. Biriya bintu badusaba natwe twabyisaba kandi twiteguye no kubishyira mu bikorwa. Ndetse njyewe nakubwira yuko buriya bigarura ku ngingo enye: gukaraba, kwipfuka umunwa, guhana imyanya, distance, no kugira ekipe ishyira abantu ku murongo n'ibigiye gukora. Ibindi byose ni uburyo ugenda ukoresha utwo duce dusigaye. Ibi rero nka Kiliziya Gatolika twarabyiteguye, twiteguye kubishyira mu bikorwa, n'ingamba zo gutuma bishoboka zirahari. Nk'ahangaha hari ikintu nakubwira batanavuga, ntabwo igihe kiragera cyo gufata ikivunge cy'abantu ngo bashyire hamwe. Ahubwo nibagende bakora mu magurupe aringaniye, mu Kiliziya hajyemo abantu bakwiriye, aho kuhagira wenda misa imwe yayindi z'abantu bakuzurana, bakora 2 cyangwa 3. kandi nushyira misa amasaha 3 hagati ya misa birashoboka. Birashoboka, imwe saa moya, indi saa 6, wenda indi saa 11, aho baba benshi. Abakristo babwira igihe bazira. Ibyo bintu muri Kiliziya Gatolika twarabyiteguye, twiteguye kubikora rwose. N'ubu n'ejo bundi bitugiye twabikora. None icyo gihe twahangana nayo ko, ndetse njye nkabona leta ibifitemo inyungu bo badufungurira kugira ngo twigishe abakristo bacu kwirinda. Kuko hirya mu cyaro ntabwo babikora, usanga bibereye aho ngaho gutyo uko bashaka, ariko biramutse bigiye mu Kiliziya tukabishyiramo imbaraga, ukabyigisha abakristo bacu, yaza mu Kiliziya ukabura ko bakoza pfutumu, akabona ko bifitemo umwete, ukamera ko agomba gukaraba, akabyumva, ukamera ko agomba kutitsirita kuri mugenzi we, akabyumva, kandi akabona ubikora uri Kiliziya ubishyize mu imbaraga, kandi ari abantu bana umunsi ku wundi. Ni ibintu bishobora kugira abantu akamaro. None se iyo urebye ukabona ko ibintu byifashe muri aya masoko yacu bafunguye, ukabona uko byifashe kuri ariya mapikipiki, ukabona uko bifashe muri ariya masoro do kuwafiri, ukabona ibyo bintu uko bimeze, uribona hari ukwirinda kurimo. Ariko Kiliziya turamutse tubikoze nk'uko ubizi, ntabwo ari kuriya byabimeze. Byaba bifite idisu kandi yagirira akamaro n'abariya bakora biriya byose. Hanyuma noneho no kugira ekipe ifasha abantu kwirinda, y'abantu 10 kuri buri hantu hose hari urusengero. Iyi ekipe ntiguma irangije ataha, igasubira iwayo, hakaza abandi. Kimwe rero mu bintu buriya dufite icyo gihe, ntabwo bagenda ntabwo ari abantu bakora mu Kiliziya gusa, ahubwo n'abantu babatwara buhamya berekana ko abantu bagomba, n'impamvu zituma bagomba kuko nazo baziteguwe kuki tugomba kwirinda, impamvu ukayibabwira bakayumva. Ni ukuvuga rero ni serivisi ikomeye twifuza guha Kiliziya yacu, twifuza guha igihugu cyacu, ku buryo dukeneye ko badufungurira tugafasha ziriya mbaraga batanze, bakomeza kwifatanya na Yesu, tukazitiza inyigisho, tukazitiza igitambo cya misa, tukazitiza amasakaramentu, kandi twubahiriza bwa bwiriza ko nakubwiye muri ziriya ngingo zayo uko ari. Rero turabyiteguye. Tukiri kuri iyo ngamba, harimo abibaza bati ese umuntu azaririmba yambaye agapfukamunwa ijwi risohoke? Ariko njye bibaza ibibazo njye binyureye.
kwibaza ngo se nzaririmba neza gute mfutse umunwa iyo utaririmbye neza se ubundi waririmbaga no kuririmba byari byaravuyeho noneho warwe no ugiye kuririmba nabi byashoboka wowe uzakora ibishoboka hari ibyo dukopeyeho by'ingenzi wenda by'amahame yacu n'ukarisitiya cyane cyane ukarisitiya ni umutima wa liturujia yacu buriya hari n'ahantu tugira ugasanga sinzi ukuntu biga gutyo ukuntu babyinjize muri rike ihuriro ry'amatorero ugasanga ntabwo tubyumva kimwe nta nubwo tubikora kimwe niyo cyatumye nishimiye iri tangazo rya minisitiri uko yavuze ngo bagiye kumanuka basure buri rusengero noneho kuvuga ngo duhaye insengero na kiliziya zifungure oya ahubwo yaduha urusengero na kiliziya yujuje ibyangombwa icyo cyo cyiza aha niho nashimye iki kintu noneho n'urusengero gatolika rutujuje ibyangombwa bakarubuza gukingura urusengero gatolika rwujuje ibyangombwa bakarukingura ni kimwe n'izindi nsengero zose ariko iyo uvuze ngo reka ngo babanze bazabyumvikanaho mu magambo ariko nugereho mu bikorwa ntuzabibona niyo mpamvu rero nashimye buriya ngewe mubwire nk'ahandi Kabgayi twari twabyiteguye ko twari tuzi ko bizaba mu bushize n'ibyabaye twari twabyiteguye ibintu byose twari twabishyizeho ubu ngubu turongera dusubire muri ibi ngibi barimo kutubwira ku buryo nasabye twabivuganyeho n'abameya ba district zacu dukoreramo yuko turi pre baza rwose bagakontorora bakareba ku byangombwa twabiteguye ubu muri za kiliziya zose zacu dufite kuri buri ntebe hari akamenyetso k'aho umuntu yicara nk'iki kintu cya espace cy'akanya hagati y'abantu n'abandi nicyo kintu cyoroshye gushyiraho kurusha ibindi byose ikintu cyoroha cyane ugenda ugashyiraho utumenyetso umuntu akaza kwicaraho kiliziya yakuzura ugafunga ntiyakuzura yuzura ku minsi mikuru ntabwo yuzura buri munsi noneho ugafunga abandi bakaza kuza kuba bazizi akaza kuza muzikurikira ni ukuvuga rero ko nubwo icyorezo cyandura cyaba kikiri aho ngaho kikiri aho tukibona ariko n'ingamba zo kwirinda nazo zirahari kandi tuzikoresheje byarushaho kumvikana byarushaho kwihuta kandi bigana n'abantu umutuzo muri kiliziya no mu gihugu. Hari ikindi abakristo iyo bahuye muri iyi minsi bibazaho bitewe nanone n'icyubahiro gikwiye kuko dusanzwe duha ukarisitiya, hari abibaza uburyo bwo guhazwa, hari abumva bw'ikiyiko. Ese muri diyosezi ya Kabgayi muri iyi myiteguro mwagize uburyo bwo guhazwa mwabuteganyije mute? Buriya urabona nka biriya bavuze biri aha ngaha, iriya metero icyambere uhaza n'uhazwa bakaza bapfutse umunwa, noneho hagati hakaba hari metero, uwumbere akarambura amaboko undi akarambura amaboko akamuhaza. Ibyo bintu nta kintu bitwaye na gitoya, nta hantu hari padiri azahurira n'ikiganza cy'umuntu, ntaho bahurira rwose. Kandi ujya guhaza yakarabye bihagije, nta yagera aho ngaho nta. Noneho uje guhazwa ndabazaba yabanje gukaraba mbere yo kwinjira mu kiliziya, mbere yo kwinjira mu kiliziya yaba yakarabye. Ntabwo rero rwose ari ahantu hari risk ku buryo zagira, ntabwo zaba zirimo. Noneho ibindi bya kayiko sashoke ntabwo abantu bakumvise neza, ndetse kugira ntazi n'impamvu yatumye kabakanga. None se iyo duhaza Karisitiya tuyizana mu nkongoro ibaje mu giti cyangwa se ikoze mu giseke cyangwa se ibintu bimeze gutyo turabikoresha, n'akayiko nako ni kimwe muri ibyo. Ariko rero batakabona bagashyira ngo bakamuhesha, ariko ari limite aho kugira ngo bamfungire nahitamo kugakoresha aho gufunga niba katuma abantu babasha kumvikana. Ariko ni sensibilité z'abantu nazo umuntu agomba kuzubahiriza. Ngewe nkabona ko icy'ingenzi nuko uburyo wakoresha bwose baba bugaragaza ko harimo ubwirinde, uburinzi buhagije. Kuko buriya ntabwo niba igiye bavuga izi ngamba bafashe, hari n'izindi dufite zishobora kurusha ziriya ubwo ubwirinzi turazifite rwose zirahari. Kandi igihe tuzaba dukora ndifuza ko tuzaduha n'ayo makipe ashinzwe gukontorora, tukavugana tukabereka ubu ngubu uburyo buruta buriya ushobora gukoreshwa kurushaho. Ntabwo mvuga rwose ko ibi bavuze aya madini bamuhaye, ntabwo bavuze byose, hari ibyo ubona byagombye kujyamo bigafasha ubwirinzi
kurusha ibyo bashyize aha ngaha. Njyewe mbona hari natwe ubwacu dushobora rwose kugenda twiga uburyo damiriyore iyo serivisi kandi igashoboka ntigire uwo uwihemukira. Ubundi buryo rero abantu bakomeje kwibazaho ni ubwo gutura hifashishijwe mobile money. Kiliziya Gatolika igizwe n'abantu batandukanye mu bumenyi, haba mu bumenyi bwo gukoresha ubwo buryo ndetse no mu bushobozi, kandi ibijyanye no gushyira amafaranga kuri mobile money bifite umubare w'amafaranga ashobora kutajyaho, nka wa mukecuru cyangwa se wa wundi wifitiye igiceri cy'ijana cyangwa se cya 50, wa mwana se ufite cya 20, azabigenza ate kugira ngo ashobore guha Imana y'ituro rye? Ese gutura nanone ko ari umwanya uri mu gitambo cy'Ukarisitiya, ni umuhango wuzuza bya bice bigize igitambo cy'Ukarisitiya? Nibiza kuri mobile money arabibaza niba bitaba bigabanyije icyo gikorwa gisanzwe gihuza umuntu n'Imana cyo gutura. Murakivugaho iki? Ahangaha twari twatanze n'igitekerezo cyacu, ariko nkabona bataragihaye agaciro mu gutura. Gutura iwacu gusa, kandi kiga ko atari iwacu gusa, bigize ubuzima bw'igitambo cy'Ukarisitiya. Kuko uyu mukristo atura aba yubaka kiliziya ye, ntabwo ari ibintu gusa wavuga ngo ni ibintu yikorera gutyo. Bifite umurongo bijyanamo no kwemera. Hari uburyo gutura rero ubuse hariya mu isoko ntabwo birirwa bagaragura amafaranga mu ntoki, uzabikuraho? None se n'uyagaragura no kuri telefone, ese abatazi kubikoresha bazajya kuba bagenzi babo ngo babibakorere? Nabyo ntabwo ari byiza, ntabwo bikwiye. Ariko buriya iki kinashoboka, twe twagaragaje gishobokera abakirisitu bacu, kugenda ukareba ahantu tereka kebo hariya n'hariya, ugashyiraho uduhagije mu kiliziya, buri wese akajya haca agashyira ntaho uriye n'uyakira bubahirije ya ntera. Dore ko tuzaba dufite n'abakristo n'ubundi basanzwe banadufasha mu kiliziya kubungabunga tuzo, doko bakagenda bakabishyira aho ngaho, uko ahita agenda ashyiramo, uko ahita ashyira, wenda ugashaka ahantu ushyira hadatuma abantu bagongana, ushobora kubishyira nko ku musozo w'igitambo, bakagenda bashyiramo, noneho akaza kugira umuntu uzakora amasa akagenda akabitwara akabishyira iwe. Iyo yabigejejwe hariho demwaye zo gupirifiya kuri babyita imiti yo gukuraho twazanuze bantu barangiza amafaranga bakayashyira aho kujya. Naho ubundi se gukoresha mobile money sigiye kubeshya, nanjye ubwanjye kubwira ubimbwiye sinamenye ibyo nkora ibyo ari byo, uretse ko harimo n'ubunyanga bwinshi nabwo butuma abantu birinda kubikoresha. Ku buryo rero njye numva aho bishobotse babikoresha nibyo, ariko aho bidashobotse hari ubundi buryo usirasira ukwereka ko abantu badashobora kwanduzanya uko byagera gute, uko ibyo rero byose amafaranga baracyayakoresha bagabanya ubwo bwo kwanduranya ku buryo bushoboka bwose, ariko nayo gusa ntabwo bazayakuraho ngo ujye ko birangiye mu munsi, kuko dufite icyaro kinini cyane kitari cyagera kuri iyo nivo, kandi icyo cyaro nicyo cyubatse kiliziya. Aha rero harasaba ko hazongera hagatekerezwaho, abantu bakahanoza, bakabona uburyo butandukanye kandi butanga uburinzi uko abantu babyifuza. Bivuze icyaro bihita binyibutsa ko umukirisitu atanatura amafaranga gusa, hari uzana ibijumba yejeje imyaka. Ntabwo uzabuza umuntu gutura imyaka, niba umwemerera kuyijyana mu isoko uzamwemerera no kuyijyana mu kiliziya. Ntabwo rero aho ngaho mbona wenda icyo uzakora ni ahantu bagenda bakayitereka ahantu, noneho bikaza kugira uyakura. Ibyo rero ntabwo mbona ko wabibuza abakirisitu ngo iyo gutura, kandi ibyo batura bifite akamaro, bitunga abakirisitu bigatunga n'abapadiri. Ntabwo rero ibyo bintu wabikura, ariko ahubwo wagomba kwiga uburyo bikorwa bitazanye ubwandu, kandi birashoboka. Iki gishyika abakirisitu bategerezanyije ifungurwa rya kiliziya.
mbese muri icyo gihe abantu bategereje ukuntu umuriro rwose w'urukumbuzi w'igishyika bafitiye ishyingurwa rya kiliziya kugira ngo bajye mu kiliziya basengere hamwe, murifuza ko bakwitwara bate mu gihe hakomeje imyiteguro nuko bazashyira mu bikorwa ingamba zateganyijwe kandi zikomeje kuganirwaho? Icyo gishyika bafite cyo gutegereza yewe kibonamo nk'ikintu kizatuma na za ngamba zo kwirinda zishoboka, ariko ntugitinze kuko iyo gitinze abantu bararambirwa. Kigomba kuzuza igihe nyacyo. Igihe nyacyo rero ni iki ngiki. Iyo ubonye ukuntu biteguye, ukuntu ibintu barimo gukora, rwose nahoze mvugana n'abapadiri bambwira ati twebwe turi paye n'ubu waza kudusura, kandi nkishimira yuko n'abayobozi b'uturere bambwira ati tugiye kubikora, turabyiteguye. Aha rero nkumva ko icyo gihe nibiza bazabyishimira. Wenda abantu batinye bavuga ati buriya nibafungura bazahita biroha baze nk'abantu bakumiriwe, tuzabitegura ku buryo bitazabaho. Buriya hari ikintu bavuga, hari ibintu bari bavuze ngo byo kuvuga misa ngo rimwe mu cyumweru. Buriya ntabwo ari byo, ukoze rero cyane uvuze misa rimwe mu cyumweru uba wujuje za kiliziya. Yego, ahubwo birekere abapadiri bashyireho za misa zidatuma abantu babyigana. Yego, ni ukuvuga kuzijyana mu masantarare ari za kiliziya zemewe, kandi zigakorwa nka misa zo ku cyumweru ugatangira nko kuwa gatanu. Iwacu birashoboka, ugatangira kuwa gatanu ugatangiza ku cyumweru. Icyo gihe abakristo ugenda ubasanga mu masantarare yabo aho bari, ukabakorera cya gitambo cyo ku cyumweru. Icyo gihe byatuma noneho abantu ntabwo bagukurikira baza gusa ku cyumweru, kuko wababwira ko misa y'icyumweru wabo birangira. Rero abantu bamenye rero kutayibona muri corona covid, urumva iyo bayibonye nawe wayibaha ku wa mbere nta kibazo, l'essentiel no kuba bayibonye. Ibyo rero ni ibintu twabafashamo kandi byakumvikana. Hari igihe ubona bajya impaka ariko bakazijya ahari batarebye ibintu bishobora gukorwa kuri terre. Ni icyo nshimira kuba rwose ubuyobozi bwaraduhaye bwaravuga ati abantu bo ku karere nibamanuke bajyeyo bagiye kureba. Nibagiye ibyo byose nkubwiye tuzabibasobanurira ko hari ubwirinzi ngirakamaro butanditse aha ngaha dushobora gukoresha tukabwereka. Muri iyi myiteguro ni iki musaba inzego z'ubuyobozi cyane cyane aho muherereye? Icyo nsaba inzego z'ubuyobozi, hari ikintu gihari cyo kuvuga ngo iby'abanyamadini bumvikanyeho. Aha nasaba rwose kutabivanga. Ntabwo amatorero dukora kimwe mu mikorere yacu no mu myumvire yacu. Ibyo ntabwo ari ibintu umuntu yakubwira. Wenda twemera umwe Yesu Kristo, turamwemera, ariko imikorere y'uburyo wowe ushyira mu bikorwa urimo gukora, kuvuga ngo urategereza ko abantu bose bazaba babikoze kimwe, ibyo bintu rwose ntabwo ari byo. Ahubwo njye navuga icyo nshaka ko bakora amatorero yose, ukigezeho amufungurira, utarashyikiraho agategereza. Ndetse meme n'iwacu muri idini, muri kiliziya cyangwa muri diyoseze dufite amaparuwasi 29, ukaza ukayaca ukavuga uti iyi ngiyi irakingurirwa, iyi ngiyi n'ibitegereje hari ibyangombwa utayuzuza. Ibyo ntabikwemerera. Ari ukuvuga ngo reka ntegereze ko abantu bose bazaba ntabwo bakora kimwe, ntibakora umwe muri time, yewe n'imyumvire ntabwo nzi ko ari imwe. Niyo mpamvu rero njye numva kuduha amabwiriza bakareba bayakoze nibyo twifuza kugira ngo badufungurire. Nicyo rero numva nabwira wenda abayobozi. Murakoze. Mu gusoza iki kiganiro rero nagira ngo mugire ubutumwa muha abadukurikiye mushimangira ubwo mwatangiye muri iki kiganiro kuva cyatangira kugeza ubu. Natangiye wenda mvuga ku bwoko butatu bw'ibyorezo bwabayeho muri kiliziya butandukanye kandi mu bihe bitandukanye, ariko nerekana yuko byagiye bigaragara ko icyorezo atari iherezo, ahubwo hagiye habonekamo imbaraga Imana yamenye gukoresha ikadukurira mu kintu gishya, nk'icyorezo cy'ubumaritiri.
cyadusigiye abamaritiri, kiliziya yubakiyeho ubuzima bwayo n'ubuhamya bwabo. Icyorezo cy'icogora ry'ubukristu muri kiliziya ukabona igiye kugwa mu isi, cyadusigiye urwego rw'abamonaki bahagaruye kiliziya bayitiza imbaraga, bitekereje nk'abantu nk'aba François d'Assise, nk'aba Dominico n'abandi, badusigiye orientation nziza kandi yafashije kiliziya. Ubona ko mu gihe cy'ibyorezo Imana nayo nibwo igakorana n'imbaraga, we nigakorana n'iz'abanyantege nke, ntabwo bivuga gukora n'ibihangange cyane, ikora n'abanyantege. Kubona ko byabaye. Ese muri iki gihe cya coronavirus twabayemo yo iradusigira iki? Njyewe wambaza nambwira ni igasiga urwego rukomeye rwa kiliziya twari dusangamwe, ariko tutaga agaciro kayo uko bimeze. Ni kiliziya ishingiye ku mutima wemera kandi uzi icyo ugamije. Niyo ngiye itari ukubyuka ujya mu masengesho, ujya mu matoraniro, ujya mu mabonekerwa, ujya oya, ukamenya ko ahubwo icyambere na mbere kibanze kiri mu kwemera, kiri ku mutima wawe, kirahuri na Yesu muri ko. Iyo dimansi ikaboneka. Noneho na bya bindi byo ni byiza nabyo, ko abantu bagenda akajya guhura n'abandi, akajya gusenga n'abandi, ariko buryo umuntu asenga iryo yahagurukanye, iryo yajyanye, iryo yarahanye, kandi isengesho rikagira agaciro kurya atahanye icyo akuyemo. Ntabwo rero COVID-19 isibanganya ubwo bubasha bwa kiliziya, ahubwo yaduhaye uburyo bwo kubona neza no kubwumva nk'igeragezwa rikomeye twabayemo. Rero nkaba nasaba Kristu kwihanganira ibyabaye, ntibakurwe umutima na misa zapfunzwe na kiliziya zapfunzwe, ahubwo bashimishe ko muri icyo geragezwa ryabayemo tutabonye amarorerwa nk'ayabaye ahandi mu zindi kiliziya. Rwose Imana yaraturinze kandi n'ubundi izakomeza iturinde, ariko ntawe wabyitwaza gukomeza kugerageza abantu, hari aho bagira imbaraga zigacogora. Wabona rero ukavuga uti nibareke tubegere, noneho dufatanye nabo, tutibagiwe kwirinda, ariko dukora no gufasha abantu babashe kumva inshingano zabo. Nicyo twifuza muri iki gihe. Inshuti za radiyo Mariya Rwanda, mwabonye natwe muri iki kiganiro. Turashimira nyiricyubahiro Musenyeri Simaragde Mbonyintege, umushumba wa diyosezi ya Kabgayi, kubera impanuro n'ubutumwa bw'ijambo rihumuriza bukubiye muri iki kiganiro yemeye ko tugirana kuri radiyo Mariya Rwanda. Turabashimira kandi namwe uko mwakurikiye neza ubu butumwa, nuko mwiteguye gushyira mu bikorwa icyo kiliziya ibagiraho inama ifatanyije n'ubuyobozi bw'igihugu, tugasenga tunirinda igihe kiliziya zizaba zifunguye. Mukomeze mugirwe na gahunda za radiyo Mariya Rwanda. Rero mwari kumwe na Vincent de Paul Nabanganyimana.